하라차리 지리 지롱 위노인지레 하라차리 지린 지롱 위노인지레 Teze ama boko gwino injire Yesa teze ama boko gwino injire Harachari ziri jiro gwino injire Yesateze ama boko gwino injire Amaraso ya Yesu nazigera ashira imbaraga dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora yobora intambwe zanjye gume mu mucyo wawe dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora yobora intambwe zanjye gume mu mucyo wawe dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora yobora intambwe zanjye gume mu mucyo wawe mama vuta mwitabaza mwami wanje murenaka ubwo uzaza uzambonere kure mwami wanje tuzajyane utubwire watangiye ute ibintu byo kuririmba byaje bite kugeza naho ubu ngubu turi kukubona murakoze cyane ibintu byo kuririmba urumva iwacu bakunda gusenga navukiye mu rugo rw'abantu bakijijwe hanyuma nyimara kumenya ubwenge natangiye kujya ndirimba muri korali y'abana haririmba ndetse biza kuba aho mba na dirijante w'abana ariko hari umunsi nigeze gutera ikorasi hanyuma baramfirista icyo gihe nari ndimo gushima Imana ni n'ubwa mbere umumama arahaguruka araza ampereza amafaranga iyo uza kunsaba igitambo nakiguzi ntari kubona igitambo wishimira n'umutima umenetse rema mu mutima utunganye unyigishe guca bugufi buri munsi buri munsi
nkaho inzozi ufite nizihe zo kuba hari aho wagera nihe wifuza kugera nizihe nzozi ufite mu muziki mu bijyanye no kuririmba Jewe inzozi zanjye numva ngomba kuzaba umuririmbyi ukomeye cyane kuko wenda nubwo ntari natangira kuvuga ngo ndakora bijye ahagaragara ariko ngerageza wenda guhimba nkaririmba ahantu ukabona barishimye. Haleluya, Timana uri mwiza, ibihe n'ibihe ugize amahirwe yo kubona James Madanira cyangwa se babaye bari kudukurikira bari kureba kino kiganiro, wababwira iki, wabasaba iki? Mana yanjye Yesu we nabasaba ko byibuze twakora n'indirimbo cyangwa se bakanshyira muri barabantu. Ndabashimiye mwebwe mwese mudukurikiye, nizere ko mukomeje kugenda mugira ibihe byiza cyane kandi ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi rero nakiriye abanyempano babiri turi kumwe, baraza gutangira batwibwira, ariko n'abanyempano bafite impano zitangaje. Mwafite impano yo kuririmba, unafite yo kurimba ndetse no gucuranga ibicurangisho bitandukanye. Nagira ngo batangire batwibwira. Dere kuri umukobwa, ladies first. Murakoze cyane, nitwa Darlene Turahiriwe. Mu rugo ni muri Rwamagana aho bita Nyagasambu. Nawe twibwire. Amazina yanjye nitwa Igiraneza Aimé Desire. Zamurijwe cyane. Amazina yanjye nitwa Igiraneza Aimé Desire. Nanjye mu rugo ni Nyagasambu. Yego. Mbere y'uko dutangira ibindi bintu byose nagira ngo dutangirane mutwakira mu kugaragaza impano mufite, muturirimbiraho uturimbo nkatungaye twinjira mu kiganiro nyirizina. Dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora, yobora intambwe zanjye gume mu mucyo wawe. Dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora, yobora intambwe zanjye gume mu mucyo wawe. Dore bugiye kwira aho umuntu atabasha gukora, yobora intambwe zanjye gume mu mucyo wawe. Mama vuta mwitabaza, mwami wanje murenaka, ubwo uzaza uzambonere kure, mwami wanje tuzajyane. Sukama amavuta menshi atemba nk'umwuzure, morenaka ngeze igihe uzazira. Sukama amavuta menshi atemba nk'umwuzure, morenaka ngeze igihe uzazira. Mama vuta mwitabaza, mwami wanje morenaka,
haleluya haleluya, amavuta ko ariyo ndirimbo muhisemo, kubera ko ariyo ndirimbo muhisemo kuturirimbira? mpamvu iyi ndirimbo ariyo duhisemo, yego, iyi ndirimbo imeze neza kabisa, ifite amavuta nyine, ibereye umuntu wese wizera ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza ku buzima bwe. ibabwiye iki muri mwebwe, ivuze iki muri mwebwe, abayirimbye bo bavuze iki ku buzima bwanyu? ngewe ku bwanjye iyi ndirimbo first ndayikunda. mba numva cyambere nkunda James na Daniela, indirimbo zabo ziba zikoranye ubuhanga, ikindi baririmba neza kandi ukumva ni amagambo kabisa arimo inkomezi. iyi ndirimbo iyo ndi kuyiririmba mba numva nkwiye guhinduka mushya, kandi nkahinduka mushya nkumva ko nkwiye guhora naka koko nk'umukristo nyawe. ugomba guhora waka nk'umukristo nyawe. ndagira ngo rero badukurikiye twinjira mu kiganiro neza, tubabaza ito nito ry'uko batangiye kwiyumvamo impano igihe batangiriye. Reka babwire ko rero twongeye kubaha ikaze cyane muri kiganiro The Gospel Zone cyangwa se kuri gusengerwa, aho mukomeza kuba mudukurikiye hirya no hino. Ngewe rero ugikomeje kuyobora kino kiganiro akaba ari Dieudonné Imana ishimwe. Ndagira ngo abadukurikira mwese muri impande zitandukanye, iyo twakiriye abanyempano nk'aba ngaba tugira ngo mubashyigikire ndetse kandi murushaho gushyigikira impano zabo. Ndagira ngo utubwire wowe, utubwire watangiye ute, ibintu byo kuririmba byaje bite kugeza naho ubu ngubu turi kukubona? murakoze cyane. ibintu byo kuririmba, urumva iwacu bakunda gusenga. navukiye mu rugo rw'abantu bakijijwe, hanyuma nyimara kumenya ubwenge natangiye kujya ndirimba muri korali y'abana. haririmba ndetse biza kuba aho mba na dirijante w'abana, ariko hari umunsi nigeze gutera ikorasi, hanyuma baramfirisita. icyo gihe nari ndimo gushima Imana, ni n'ubwa mbere umumama arahaguruka araza ampereza amafaranga. icyo gihe kubera ko nari ndi umwana ntabwo nabyitayeho, nubwo nari nzi ibijya mbere, ariko uko nagiye nkura muri korali nagiye ndirimbamo, yewe n'abantu bakavuga ufite impano. aho ubyibutse wari ufite nk'imyaka ingahe? mbyibutse nari nafite imyaka, niba ari myinshi ni 8. 8? yego. gukurira se mu muryango w'abantu bakijijwe nicyo cyatumye ugira inyota, cyangwa hari n'abandi bo mu muryango wawe bari bazi kuririmba? oya, nta n'umwe wo mu muryango wanjye uzi kuririmba. yego. ni wowe wenyine? uretse hari abo tuvukana baririmba. papa na mama wawe ntabwo bazi kuririmba? ntabwo ujya uririmba? papa oya. yego. akubisetse cyane se nk'umuntu utunguye. ayehe ntabwo nyine ntabwo bazi kuririmba. kuko bigusekeje cyane se? ko bigusekeje cyane. warumbaje ngo papa na mama, mpita ko papa nta na korali nyine n'imwe nzi yari yaririmbamo. wamaze? mama wawe tubana muri korali. ajya afata mikoro se nk'uko nawe uyifata? oya. ariko ni umuhimbyi? oya. yego. muri ibi byose akora iki mama? nyine ni ukuza akaririmba
yego biraho. Ikiganiro cya mbere wakoze se cyangwa se akikubona uri kuririmba atakubonera muri korali yabyakiriye ate? Niba hari ikintu cyamushimishije ni icyo ngicyo. Wabonaga byishimiye. Hano hari n'aho bambajije ngo mama wawe ari he, arabibona aravuga Imana we kuki ntari impari koko. Ati ubona ko nyine yishimiye intambwe atangiye gutera. Wamweretse cyangwa se wamweretse ikiganiro wakoze bwa mbere abyakira ate? Ni ukuri ngiye nabonye byaramushimishije. Ubona ko ari ikintu yishimiye ndetse n'ubwo yarabinyibwira ati ndishimye cyane kubw'ibi ngibi. Yego. Reka tubaze mugenzi wawe atwibutse izina rye natubwire wowe watangiye ute nyirizina tubirambuye watangiye ute nyirizina? Amazina nk'uko nabivuze nitwa Igiraneza Aimé Désiré. Nanjye natangiye wegere mikoro gato. Natangiye nanjye njya muri Sunday school, gusa nakundaga gucuranga. Nabaga ndi kumwe n'abantu bacuranga baza mu rugo kuko papa yari umwarimu w'itorero muri Methodiste. Noneho nanjye nkajya nkunda abacuranzi ariko bajya bacuranga drum. Nkajya nirwa mvuza amajerekani mu rugo bankubita bagira gute. Nageze nk'imyaka nka 13 nibwo natangiye kwiga gucuranga ingoma. Hano mu myaka nka 16 neza nari narabaye mu bateri. Hanyuma nacuranze ingoma nazo narazicuranze 2019. Corona iri kuza nibwo natangiye no kwiga piano ndayiga 2022. Nari narabaye mu pianiste ko nabanje kwiga zino style zo muri bande, ngera aho ngaho ntangira no kwiga zino style z'abanyamurenge gucuranga ibisirimba. Birangira nabwo mbonye nabyo mbona ko nkwiye kumenya n'ibindi kubera nyine ngiye nkunda kwisanzura cyane. Mbanteruye na gitari nayo mbwira umuvandimwe duturanye arayinyigisha nyine nayo nafata note na bass nyine nayicuranga. Ibyo byose ni iki cyatumaga ugira inyota yo kubimenya? Ikintu cya mbere nuko narabikunze. Cya kabiri hari ukuntu nabonaga abacuranzi bamwe bajya bitwara neza nge muri nge niyumvamo umuhamagaro kurusha uko byaba just like a business. Wiyumvamo umuhamagaro kurenza uko byaba business. Uwo muhamagaro ni iki cyawukururaga kuba wagira umuhamagaro wo gucuranga wakorera Imana mu buryo bwo gucuranga? Ikintu cyabinkururaga nanjye societe nabayemo akenshi ni abantu b'abakristo kandi nziranye n'inshuti zanjye abenshi ni abamyizisi. Rero nabakuriragamo nkagendana nabo nkajya njya mu rusengero, hanyuma ndabyiga ngira n'amahirwe nkajya mbona ndi kubishobora. Hanyuma mbona nyine ni byiza gukorera Imana mu buryo bw'umuziki. Mpita mfata iryo vuga butumwa ryo kujya vuga ubutumwa mu buryo bwo gucuranga. Ndagira ngo mwongere mutwinjize cyane mu kanya ko kuramya Imana cyangwa se ko gutarama mudutaramire. Rwose mushaka mujye muririmba nk'uturimbo nka dutatu cyarimwe, ariko kugira ngo dutaramwe twinjire muri aya mavuta yo gutarama nta kibazo. Haracyari ibyiringiro ngwino winjire, haracyari ibyiringiro ngwino winjire. Ateze amaboko ngwino winjire, Yesu ateze amaboko ngwino winjire.
haracyari ibyiringiro ngwino winjire Yesu ateze amaboko ngwino winjire amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga amaraso ya Yesu ntazigera ashira imbaraga gerageza gukora ibyiza ibibi bikanyitanga imbere girira imbabazi girira imbabazi iyo uza kunsaba igitambo nakiguzi ntari kubona igitambo wishimira n'umutima umenetse rema mu mutima utunganye unyigishe guca bugufi buri munsi buri munsi naho nagera nje gusize nagusaba uhora unyobora buri munsi buri munsi buri munsi wahozeho kandi uzahoraho imbaza yawe n'ibihe byose muraningazwa n'imbabazi zawe nanjye nzibera mu kubaho kwawe wahozeho kandi uzahoraho ineza yawe n'ibihe byose muranangazwa n'imbabazi zawe nanjye nzibera mu kubaho kwawe unezeza unezeza imitima nagura amarira unezeza imitima nagura amarira unezeza imitima nagura amarira baratubwiye bati unezeza imitima kandi uhanagura amarira. Ni byiza cyane, murumva ko abanyempano dufite hano bafite impano zitandukanye kandi impano nziza cyane, baririmba neza cyane. Ariko se nkawe inzozi ufite nizihe zo kuba hari aho wagera? Nihe wifuza kugera? Nizihe nzozi ufite mu muziki mu bijyanye no kuririmba? Jewe inzozi zanjye numva ngomba kuzaba umuririmbyi ukomeye cyane, kuko
wenda nubwo ntari natangira kuvuga ngo ndakora bijye ahagaragara, ariko ngerageza wenda guhimba nkaririmba ahantu ukabona barishimye, nkavuti umunsi Imana yangiriye neza, nkatangira wenda se gukora indirimbo zikajya hanze, nzavamo umuririmbyi ukomeye. indirimbo zawe nk'ebyiri waturimbiraho gatoya n'izihe? nk'ebyiri niyo wagenda urimba igitero na fure izawe bwite, ariko izawe bwite aho arizo turirimbiraho gatoya kugira ngo twumve neza kuko iyo mpano ufite, cyane ko hari n'abantu baba badukurikiye bashobora kuvuga bati burya uriya mukobwa afite impano kandi ikwiye gushyigikirwa. Indirimbo njya mpimba ndazihimba, ariko nkazijyana muri korali rusange mfite nyobora ku ishuri. Rero iyo nziririmbye ubona zikunzwe, niyo mpamvu nari mvuze gutya. Ndashaka twuzo ngizo waririmbye arizo ndirimbiraho nta kibazo. Ntacyo urajya unyikiriza. ndakwikiriza. Aho Imana ni nziza, Imana ni nziza, numvise amajwi menshi y'abarangurura cyane bishimye bati Imana ni nziza. Abo yahaye kubyara bagaheka, abo yahaye kwiga bakayasoza, abo yubakiye ingo zigakomera, nibo bahoze baririmba Imana ni nziza. Ababonye kurinda kw'Imana gukomeye, nibo bahoze baririmba Imana ni nziza. Ababonye kurinda kw'Imana gukomeye, nibo bahoze baririmba Imana ni nziza, ni nziza, ni nziza. Imana ni nziza, ni nziza, ni nziza. Imana ni nziza. numvaga ngishaka kuririmba, naragusabye tubiri ariko Warasabye tubiri. Indirimbo zangera. Okay, hari indirimbo nigeze guhimba. Subwa mbere, subwa kabiri, vuga yuko nzakugirira neza. Nabigambiriye ukiri urusoro mu nda y'umubyeyi wawe. Subwa mbere, subwa kabiri, subwa mbere, subwa kabiri, vuga yuko nzakugirira neza. Nabigambiriye ukiri urusoro mu nda y'umubyeyi wawe. Subwa mbere, subwa kabiri, niki gitumye ucitse intege urahangayitse, nta byiringiro ufite byo kubaho. Urababaye ndabibona, abesigaho wihangayika, kuko iyo mvuze iracyariho, ifite amaso irareba, ifite umunwa iravuga, ifite amatwi irumva, ifite amaboko irakora. Subwa mbere, subwa kabiri, vuga yuko
yuko nzakugirira neza nabigambiriye ukiri urusoro mu nda y'umubyeyi wawe si ubwa mbere si ubwa kabiri ati si ubwa mbere si ubwa kabiri mbere y'uko ukunda James Ndagira niwe wundi muhanzi ukunda cyane hano mu Rwanda ni muntu ufatawe nk'icyitegererezo cyawe umuziki wawe cyangwa se umuhanzi bwawe uwo nafataho nk'icyitegererezo ko nzi ko ari James na Daniela nibo bantu mfana yego ariko nanone nkongera nkakunda Israel Mbonyi yego uturimbo twe nka tubiri nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba naragira icyo mvuga ziramobera ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba naragira icyo mvuga ziramobera ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye ziti ngwino usange mutima nkunda cyane ndakubabariye nakumenye kera ukiri urusoro gushiriraho guhanura karindwi inshuro ibihumbi byinshi nakubabariye nakumenye kera ukiri urusoro gushiriraho guhanura karindwi inshuro ibihumbi byinshi ndakubabariye. Okay, nagusabye tubiri akose ko nagusabye tubiri ya hari indirimbo ye nkunda numva nyibagiwe icyambuze oya nikeze yaratwimanye se imigezi se kumigezi iriya yakoranye na ba James atangira arimbamo hongeye guca kanzu si twagiye wongeye guca kanzu ngo tugushime tuguhimbaze udutera nk'ibiti ku migezi ngo twere imbuto wongeye utazihumure ngo tugushime tuguhimbaze wongeye utazihumure ngo tugushime tuguhimbaze sinakwibagirwa kizutugirira ubabarira iyo tunaniwe uduha kuma
turasindagira twegera uri umunota umwe imbere yawe twawugereranya imyaka myinshi ahandi watubereye isabato nziza oh ma ibihe n'ibihe. haleluya timana uri mwiza ibihe n'ibihe. ugize amahirwe yo kubona James Madanira cyangwa se babaye bari kudukurikira bari kureba kino kiganiro, wababwira iki, wabasaba iki? Mana yanjye Yesu we nabasaba ko byibuze twakora n'indirimbo cyangwa se bakanshyira muri bara abantu yes babakinga. Okay, ubwo nimba nta kindi wabasaba kitari ibyo ikintu wenda se bakampromotinga nanjye nkagera aho mbasha kugera nkatera ikirenge mu cyabo. Yego. aha tutaragara ku musozo reka tubaze mu gitariste wawe yakomeje kugenda nyihisha arimo araja aranyihisha cyane agira ngo ndakubaze gahebo uko nyine uzumenya kuririmba cyane ntawe umenya byose kuko nyine byose ntitubizi. Bibiliya iravuga ngo tumenyaho gato gusa tuzasobanukirwa byose. Uko Imana igushoboje wowe gusa urashima. niyo ndirimbo yawe nta ndirimbo yawe ugira? Yanjye nta ndirimbo iyo nanjye izo nandika nzeza korali uko nyine nizo nshaka nshaka. yo rero ubundi Imana ariko ko mbona ibintu byose mubiziranyeho mwariganye turabavandimwe muri Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu. njye nandika indirimbo gusa ngendeye ku bihe ngiye ndimo mudu ndimo ko hari iriba rimara inyota iryo riba ni Yesu. hari iriba rimara inyota iryo riba ni Yesu. ritanga amazi y'ubugingo amara inyota iteka. ritanga amazi y'ubugingo amara inyota iteka. impano y'Imana ikomeye twarayihawe ni Yesu wamanitswe. uwemera kwihana ibyaha akamusanga amwakirana ineza. nawe ngwino aragutegereje. ndumva bimeze neza cyane. ese wowe ni he wifuza kugera, wifuza kugeza impano yawe? niki wasaba abantu bakunze impano yawe akanya? ninde ukure role model wawe? Role model nanjye ngira abantu role model basa nkaho batari bakeya ariko ndi umufana nanjye wambonye ukomeye muri gospel kabisa. mbonye na James na Daniela nanjye bari abantu ndabakunda mu buryo bwose. ibintu nka bibiri cya bitatu bituma ubakunda ni bike? ibintu nka indirimbo zabo ziba zifite content. ziba zifite content kabisa kandi havuyeho n'ibyo byuko ibihangano byabo product zabo ziba zifite message, ziba zirimo n'ubuhanga. reka tugana ku musozo mutujyane mu kantu ka non stop
ka praise and worship cyangwa se uko mubigenza. Ntago shaka indirimbo zigenda zirangira, ndashaka praise and worship nk'umunota umwe niyo mwafatanya dutanu cyane mwafatanya tune ariko mudahagarara non stop. I need that praise and worship non stop kabisa, kandi muri free nta kibazo kabisa. It's okay, mwasirimba mwasinzira mwajya mu ijoro mudapfuye, it's okay. The stage is yours. Thank you. Yorodani ni Yesu, amaraso ye arakiza. Yorodani ni Yesu, amaraso ye arabohora. Yorodani ni Yesu, amaraso ye arakiza. Yorodani ni Yesu, amaraso ye arabohora. Yatubereye igitambo gikwiriye, natwe twinjira hera. Yatubereye igitambo gikwiriye, oh natwe twinjira hera. Yatubereye igitambo, yatubereye igitambo gikwiriye, twinjira hera yo, natwe twinjira hera. Yaduhuje n'Imana, yaduhuje n'Imana Data, abaragwa b'isezerano. Yaduhuje n'Imana, yaduhuje n'Imana Data, atugira abaragwa b'isezerano. Yaduhuje n'Imana, yaduhuje n'Imana Data, atugira abaragwa b'isezerano. Bazara bagirana iteka ryose, bazambikwa amakamba y'inyenyeri. Bazara bagirana iteka ryose, bazambikwa amakamba y'inyenyeri. Bazara bagirana iteka ryose, bazambikwa amakamba y'inyenyeri. Abo ni bande, ni bande, n'abacunguwe n'amaraso ya Kristo. Abo ni bande, ni bande, n'abakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Abo ni bande, ni bande, n'abacunguwe n'amaraso ya Kristo. Abo ni bande, ni bande, n'abakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Bazara bagirana iteka ryose, bazambikwa amakamba y'inyenyeri. Murakoze cyane, murakoze cyane. Ndagira ngo turaza gusoreza kuri ka karirimbo ka Zaburi ya Ben na Chance, ndetse n'iriya ndirimbo ya muraza kubifatanya mudashyira mutamo hamwe n'iriya ndirimbo bita ya Ambassadors. Abariyo nibyo tuza kuba dusorezaho, ariko kandi ndagira ngo mutange ubutumwa icyo muha ubutumwa mwabwira abari badukurikiye kano kanya
kuko turi kugenda tugana ku musozo. Ubutumwa mwaha abari badukurikiye kano kanya, ari wowe nyibutse izina ryawe harya? Darlene. Darlene. Ari wowe Darlene ndetse n'uwo musaza wawe muri Kristo Yesu. Mubanje. Uko nyine. Nawe twibutse izina ryawe? Eme. Uko nyine kutambwiye gukunda Eme w'Imana tumwita Bishop. Eme uw'Imana ndamukunda nawe Ngandirimbara akantu gatoya ka Eme w'Imana nimba umukunda tubyumva. Fashinanga ntago ariyo. Uwo ni Simon Kabera. namwumvisha arimo kuyiramyisha, iyo ndirimbo niyo nakunze cyane. Aho yandirimbira akaririmbo ka Eme w'Imana. Indirimbo nanjye wa mugani wa Darlene ndayibukara. Iragiye neza. Iyi ndirimbo bita Thank You urayizi? No. Uko nyine ngo haydo vaho ujye kuzireba. Ndararanyemeye. Tuzahitaramisha ubutaha. Okay. Ririmbira ko gako rugiye kuririmba kugira ngo ntakuvana mu mavuta. Fashinanga yanje ndirimbe utuyineza yo wankiriye mutima wanje wuzuye ishimwe kubw'ibyiza wankoreye. Urakoze cyane. Ngita Simon Kabera no umwe mu bahanzi nabo bamaze igihe cyane muri no muziki, ariko turagira ngo mugire ubutumwa mutanga ku bakunzi banyu abari badukurikiye muri kino kiganiro ndetse muri interview tugiranye n'abanyempano nkamwe. Mugire ubutumwa mutanga ku bakunzi banyu cyangwa se n'abadukurikiye muri kino kiganiro. Duhere kuri musaza wacu. Njyewe ubutumwa natanga naheza abantu ubutumwa bwa mbere. Niba umuntu asanze Imana yaramuhaye icyo yahereza abandi, imitima yabo ikagubwa neza, icya mbere ni ugushimira Imana, icya kabiri ukagisengera. Hari ukuntu Imana igiye iteza umuntu intambwe. Abantu bakunda gukoresha ijambo ngo umusitari. Urangiye ahantu ucurangira, hari urusengero njya gucurangamo zino style z'abanyamurenge nyine ibisirimba. Nacuranga abantu bamwe bakajya bavuga ngo uyu mwana ngo yabaye umusitari, ngo ameze neza mu byo akora, ariko rira jambo ubusitari nge ndifata nk'ukundi kuntu. Ni hamwe baribwira umuntu ugasanga yagiye yishyira hejuru ariko umva ko ari we. Ariko nkunda cyane iyo umuntu ambwiye ngo uyu mwana ni umukozi w'Imana, banumva neza ko ndi mu muhamagaro. So rero kujya ukoresha ikibitsanyo Imana yaguhaye, wowe wumva ko ari wowe uriho, aho waba uri kugera hose, ibyo bintu ntabwo biba biri kumwe n'umwuka w'Imana. Umuntu uzajya ubona Imana yaramuhaye impano, kuko impano y'umuntu nicyo kintu utabona ngo ukiguze gute. Ujye upfukama ushimira Imana, hanyuma usenge unasabe kugira ngo Imana ikwagure. Amen. Atwagiye kuri Darlene. Ubutumwa nahereza abantu, icya mbere Yesu abitayeho kandi arabakunda. Ikindi ngiye kuvuga mu ijambo rimwe. Mu ijambo rimwe Horaribuze. Ayiwe ntago naribura. Okay. Ni ukuri ku bantu nyine bemera Imana, bizera Yesu, tuyikorera neza tutayiryarya, ibyo dukora tukabikorana umwete, tutagwisari tuzasarura. Yego. Amen. Twagiye na Zaburi igice gitoya na Mesiya, ubundi dusoza. Nahoraga
nkaririmba amashimwe y'abandi nkarebera mu madirisha abandi batamba Yesu tarobanura ku butoni araza azura ibyanjye byapfuye bibaho indirimbo yanjye yarima nuzageza he gutuma mpinduka urugero rwiza rw'uwatawe nkahunga inzira nyabagendwa nkanyura mu dusesero kandi mfite amasezerano atabarika wamaye Zaburi ndirimba si ya Dawidi Zaburi ndirimba si ya Benasafu nimva mutima ayizaje mfite ubuhamya bw'igendera Zaburi ndirimba si ya Dawidi Zaburi ndirimba si ya Benasafu nimva mutima ayizaje mfite ubuhamya bw'igendera kwiriba umusamariyakazi yayinze umushyitsi ubwo yahuraga n'umuyuda muganiriza neza byari ibintu bidasanzwe umuyuda kuvugana n'umusamariya neza bahoraga banganye bakarangwa n'amakimbirane y'urudaca wari umwanya udasanzwe mu mibereho y'urya mugore maze biba akarusho ubwo yamenyaga yuko adahuye n'umuyuda usanzwe ahubwo ahuye na Mesiya bimwanga mu nda kwifata biramugora azamuka umudugudu asakuza ati bagenzi muye na Mesiya nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya sisanzwe uwahuye nawe ahinduka musha handi mwari munsi narahimusa ubundi musha nimundeke ndirimbe nahuye na Mesiya kandi guhura n'uwo Mesiya sisanzwe uwahuye nawe ahinduka musha handi mwari munsi narahimutse ubundi musha wow murakoze cyane rero nizere ko mu bari badukurikiye baryohewe cyane ni igitaramo twagiranye n'abantu bamenye impano babiri barimo Darlene ndetse n'ubita Aime akaba ari umusore n'umukobwa baturuka ahantu bita Nyagasambu murumva ko rero impano zo turazifite ari nyinshi cyane muri The Gospel Zone ndetse ni kuri gusengerwa urumva ko ibintu byo biba bimeze neza cyane reka tubahe ikaze cyangwa se tubabwire ngo
murakoze cyane kandi Imana ikomeze ishyigikira impano zanyu kandi muzagere kure, Imana irushaho kubageza kure. Ubwo n'ubutumwa mwatanze kuri James na Daniela ubwo rwose tuzabashikirizayo turebe ko bazabareba ijisho ryiza. Yego kabisa. Bazabareba ijisho ryiza ibintu bikashobora kugenda neza. Yego. Okay, dusoze n'isengesho musengere gatoya ubundi tugende cyangwa se muturimbira akarimbo gatoya kapure kuramya Imana tugasengeremo ubundi dutahe. Gusenga kwanje kukugereho manura amahoro yanje, ndagukeneye ku manywa na nijoro, ibihe byose umbe hafi, umugisha wawe kukutanga nta mubabaro ubamo, unkomere z'amaboko kuko nshobozwa nawe imbaraga. izina ryawe rihabwe icyubahiro Mana, urambaye mukiza naho asa nawe none n'iteka ryose Mana, uri hejuru y'ibintu byose Mana, uri hejuru y'amajuru, uri hejuru y'abami, uri hejuru y'abatware, uri hejuru y'ingoma zose Mana. Haleluya. Muri ibyo yararirimbye aravuga ngo wahozeho kandi uzahoraho, ineza yawe n'ibihe byose Mana. Tugushimiye uyu mwanya mwiza uduhaye kugira ngo tugaragaze icyo wadushyizemo Mana. Uhimbazwe, uhimbazwe. Uri mwiza Mana. Tugushimiye Mana kubw'umwuka duhumeka, tugushimiye uburinzi bwawe buba kuri twe ku manywa na nijoro. Icyubahiro ni icyawe Mana. Mana mu izina rya Yesu turagusabye ngo ugikomeze uturinde Mana, uturindire icyo watuvuzeho, uturinde Mana kugira ngo tuzabashe gusohoza icyo watuvuzeho kandi tuzabashe gutanga ubutumwa bugere kure buhembura imitima ya benshi. Benshi bazakizwe ku bwacu Mana, benshi bazakumve, benshi bazakumenye, benshi bazagusobanukirwe Mana. Uzazamure abari hasi mu izina rya Yesu, ubane n'abantu bose Mana.